Bagie. Coach. Eh? Bagie. Coach mo vuye mu karuhuko ka ma equipe y'igihugu, mutangira mutyana equipe ya Gorilla ntabwo mukino bigenze neza. Muri make ku bwawe byapfiriye hehe. So, ntabwo mukino ugenze neza uko duratsinzwe igitego kimwe ku busa. So, ntabwo byari bibi cyane ku basore banje nuko habayemo erreur defensive. Umupira ugaturuka hagati akabaho uburangare ukarinda ugera mu izamu nta mukinnyi n'umwe ubashije kwantisipa umupira ariko muri rusange bakinnyi bakinnye neza ariko mu mupira nyine igitego iyo kigiyemo ntihaba habuze ikosa rigomba kubaho kugira ngo igitego kigemo umutoza sinzi ni Etoile d'Oreste nta mutoza ifite mukuru muri ku Joarore y'umutoza wongirije ni iki match iheruka mwari mwayitsinze ya Gasogi mu rugo ariko mu match yo bihanze murayitakaje ese byatewe niki ahanini ku buryo nta match byiri mwatsinda muri rusange so ntago ari ukuvuga ngo ntago watsinda match byiri mu mupira w'amaguru birashoboka ko watsinda ugatsindwa ukananganya so kuba twari twatsinze match ibanza ntago bigomba kuba automatic ariko tugomba gutsinda match ikurikira nubwo ariko umuntu aba yifuza umuntu ategura kugira ngo agire gutsinda kurambye cyangwa se gutsinda guhoraho so icyo navuga uyu munsi urebye adversaire nawe ntago bakinye neza kuturusha twagize ikibazo tubona ikarita y'umutuku so twari turi muri position yo kugira ngo tube twakishyura igitego wabibonaga ko twatakaga ariko tumaze kugira ikarita y'umutuku byabaye nk'ibintu bidukoma mu nkokora imbaraga zisusa n'izigabanyukaho gatoya ariko nuko nguko niko umukino umeze so kuki umutoza ntago ibyo ngibyo nabivugaho cyane kuko ibyo bari by'ubuyobozi icyangombwa nuko ugomba gukora inshingano nk'uko bazi gusigiye bazi guhaye ako turege kuno mukino wabonaga ko ya equipe ya Etoile n'ukuntu yinjiye mu mukino barutezamo barakora muvoma igendere gushaka igitego ariko bwa buryo bwa nyuma bukanga ni ibintu navangwe batarasobanurirwa neza cyangwa se ni umukino utagenekeye neza barutayizamo so icyo navuga kuri côté offensif ni ntago navuga ngo ni umukino utagendekeye neza abakinnyi buriya no gutsinda habaho amahirwe ushobora gukereye uburyo ariko ntibubashe kuba concret so ikindi navuga umukinnyi wakinnye uyu munsi yataka ntago yari umukinnyi usanzwe ubanzamo yari umukinnyi w'umusimbura urumva kuza agahita yibona muri game bishobora kuba byamugoyeho gato uko umukinnyi usanzwe ubanzamo yarayisuspandi so urumva rero nabyo bishobora kuba byadukoze mu nkokoraho gacyo ariko urebye uburyo kubukereya uburyo bwo gukereya igitego twakereye uburyo ndetse twanagitsinze nubwo cyaje kutemerwa so ubwo rero urakereye uburyo ariko kuvuga ko ukereye uburyo ntago bivuze yuko ukoreye uburyo bwose igitego gihita kijyamo urakereya ugakereya ugakomeza kugerageza so iyo ugize amahirwe igitego kijyamo ariko niyo kitagiyemo nuko nguko nyine kuri icyo gitego uvuga kitemewe commentaire yanyu mwarenganyijwe cyangwa nawe oya no ntago twarenganyijwe ntago njya nkunda kuvuga ku bigendanye n'abasifuzi uri umusifuzi nawe bari mu kazi ke buriya ushobora kuvuga uko nawe ugiyemo hariya ntago ibintu byose wabibona biri concret mu buryo bwose so abasifuzi basifiye neza bakoze akazi kabo neza ahubwo buriya nizore zirita ziba ziri bubeho nyine Mura kwikiza ikipe ya Amagaju mu rugo ni match giye gutegura gute we n'abasore bawe ese match batakaje Mantaloma nta kintu iri bubwa bu affecte so Mantaloma bon ntago yutsinzwe match imwe uhita uva mu irushanwa mu mutwe ngurangirika kuko ushobora gutsindwa uyu munsi nawe je ugatsindwe cyangombwa nuko tugiye kwifokasinga kuri match iyo mu rugo ni match natwe tuzaba turi mu rugo buriya match iyo uri mu rugo ubufite avantage nyinshi ubufite gukinira ahantu umenyereye mu buryo bwose natwe tugiye kwifokasinga kuri iyi match kugira ngo tubashe kubonaho amanota atatu kandi nizera ko muri iki cyumweru iminsi igiye kuza turagerageza gukora ku buryo bwose bwaba kuri côté technique physique mentale ku buryo umunsi wa match tuzaba tumeze neza mu buryo bwose natwe tukabasha kubona amanota atatu ahirwe masa murakoze ahirwe masa soza mwana bitse kuzina Vreau să mă duc.
hiza.